Davina akimara kumva imirindi iri hanze ku rugi rw'iwabo, yaje gufungura. Gusa Davina akimara gufungura, yatunguwe no kubona hinjiye ikiyoka kinini cyane. Ukurikire filime witonze. Ubwo Davina akimara kubona uwo ari ikiyoka kinini cyane, yahise yikinga ku rugi. Aravuga ati reka nikinge, maze ndebe ikintu kigiye gukurikiraho. Barakwereka iki kiyoka. Hahise havamo umukobwa ndetse aza ameze gutya, aza apfukamye nyagasani, aza ari no kuresha akarimi nka kandi k'inzoka. Barakwereka Davina yari yipfutse, yari yihishe ku rugi rwose. Ubwo ako kanya karumuna ka Davina kaje kari gusatira uyu mukobwa, ahita agahobera. Amaze kugahobera gahita gahinduka ibikati gutyo, ibikati binini cyane. Ubwo Davina ahita asakuza, ariko hakura ati dadi, ahita asakuza. Akimara gusakuza uyu mukobwa yaramubonye arikanga. Ubwo barakwereka mukuru wa Davina yahise ahagera, arangije aravuga ati wowe uteye uturutse hehe, bimeze bite? Ubwo ukurikire, maze uyu mukobwa atangira kwitegereza ya migati, maze ahita abwira uyu mukuru wa Davina, aravuga ati mwari mwiriwe neza, nari ngiye kubasura rwose, mbazaniye ku mikati. Ati kandi nawe urabibona yuko nabiteguye. Ubwo Davina yabireba, umujinya ukaza. Uyu mukobwa kubera ko afite icyo aziranyeho na Davina, barakwereka yari ari kurebana na Davina gutya. Maze ubwo uyu mukuru wa Davina aramubwira ati kuva wari uje kudusura nta kibazo kibirimo rwose. Maze uyu mukobwa aravuga ati nibyo byari bizanye kubasura. Maze Davina arangije aravuga ati niwe urimo iyo mikati, iyo ntabwo ari imikati atuzaniye. Maze uyu mukobwa aravuga ati ibintu uyu murumuna wawe ari kuvuga uri kubyumva? Ati si ubwo ibyo bintu ari kuvuga uri kumva bibaho, ngo Keti niwe urimo iyo mikati. Barakwereka Davina yahise aza gufungura urugi, aravuga ati ntabwo uri buze kuva ahangaha gutyo byoroshe, ati ahubwo ushobora kuhava bimeze nabi. Ukurikire filime witonze. Davina yaje guhagarara mu muryango, maze uyu mukobwa arangije atangira kubwira mukuru wa Davina, ariko umubwira ati si none urabona hari ikosa nakoze kuba nari nje kubasura mbazaniye imikati? Ukurikire, maze uyu mukobwa aravuga ati rwose nta kosa nakoze, ati ahubwo ati nari nje kureba sheri wanjye, nari nje kureba papa wanyu ntabwo yaba ari hano muri uru rugo. Ukurikire filime witonze. Ubwo Davina akomeza kumubwira ati iyo mikati wowe ubafashe ugahindura umwana wacu, ati ndakwinginze kugira ngo mu maguru masha uyifate umusubizeho. Maze uyu mukobwa mukuru wa Davina akavuga ati Davina mwihorere, uraza kwihangana, kubera ko uyu mukobwa ni sheri wa papa w'aba bana. Maze Davina aravuga ati iyo mikati ugomba kuyihindura, ugomba kongera ukafata uyu umwana ukamusubiza kumugira iyo mikati. Ati kuko ahangaha niho Ketari rwose. Ati ubwo rero, maze uyu mukobwa mukuru wa Davina agahamagara ngo Keti. Uyu mukobwa Davina akamubwira ati Keti ari hano. Ukurikira filime witonze. Maze uyu mukobwa Davina akamubwira ati niyi mikati. Uyu mukobwa we gusa akavuga ati reka nze murebe. Uyu mukobwa bigeze aravuga ati niba papa wanyu atariyo reka nigendere, reka nze kwigendera rwose. Uyu mugore aravuga ati ndagiye. Davina akaza kumwitambika, maze uyu mugore aravuga ati bwira uyu mukobwa wanyu areke kunyitambika nigendere. Nyagasani Davina yari ari kuza kumwitambika, maze uyu mukobwa aravuga ati reka nze kureba Keti, maze nawe ugenda umubonye. Ukurikire filime witonze. Ati cyangwa reka mbwire dadi aza ahangaha. Barakwereka uyu mukobwa akimara kumva yuko bagiye kubwira papa wabo yatangiye kugira ubwoba, aravuga ati mwihorere, we kumubwira ngaze nushaka umwihorere. Ubwo ako kanya barakwereka papa w'abo bakobwa yarahageze, atangira kuvuga ati dati sheri wawe yaraje kukureba. Ukurikire filime witonze akantu ku kandi. Maze uyu mukobwa aravuga ati urabona yuko yaratuzaniye n'imikati. Maze uyu mukobwa aravuga ati rwose niko bimeze, nari nje kubareba bazanye imikati. Ati gusa nari ndi kwihuta. Arangije atangira kuyimuhereza, atangira guhereza uyu mugabo.
maze uyu mugabo akabona biri kumucanga. Ukurikire filime witonze. Abwira uyu mugabo ati si none wari kutuzanira imikati? Atuyobewe yuko hano dukunda kugira imigati? Ati hano rwose imikati tuba tuyifite. Ukurikire. Maze uyu mwana Davina arangije aramubwira ati fata iyo mikati uyihindure keti. Ati kuko ndababwiza ukuri yuko iyi migati atari iyo yatuzaniye, ati ahubwo yinjiye hano mu nzu atayifite. Maze Keti aza kumuyambira ahita amuhindura imikati. Uyu mugore aravuga ati ibyo ngibyo muri kuvuga ntabwo bishoboka. Ati mwebwe koko muri kumva ibyo bintu bishoboka? Nyagasani, ukurikire filime witonze. Ubwo uyu mwana Divina ari kumwitegereza, uyu mugore ahita atangira gufungura inzugi. Aravuga ati ahubwo nimundeke nigendere. Nyagasani, Davina atangira kumwitambika. Aramubwira ati ntabwo uri buve hano udahinduye Keti, utaje kutwereka umwana wacu. Davina baza kumufata kugira ngo bareke uyu mugore atambuke. Davina akabyanga. Maze uyu mugore akavuga ati si none muri kumva ibi bintu uyu mwana ari kuvuga bishoboka? Ati nimundeke nigendere. Maze uyu mukuru wa Davina akavuga ati nje mbonye ageze hano iyi mikata yifite mu ntoki. Maze papa w'uyu mukobwa kaza kuvuga ati si none ibyo Davina yaba ari kuvuga yaba yabikuye he? Maze uyu mukobwa aravuga ati nge ntabwo mbizi. Ati icyo nzi cyo nuko ngeze hano ngasanga uyu mukobwa iyi mikata yifite, naho ibyo Davina ari kuvuga nge ntabwo mbizi. Uyu mugore aravuga ati ngewe ibyo nanjye ari kuvuga ati ntabyo nzi. Ati ahubwo nimumubwire mureke nigendere. Maze uyu mwana aravuga ati iyi mikati niho Keti ari. Gusa twe turabizi neza yuko uyu mwana atari kubesha. Bagakomeza kumubwira ati ibyo bintu uri kuvuga ntabwo bishoboka. Maze uyu mugabo abwira uyu mugore ati sohoka ugende. Atari ko ubu bwa mbere n'ubwa nyuma wongeye kutuzanira imikati hano. Ati kuko hano imikati tuba tuyifite. Barakwereka uyu mwana Davina yatangiye gukubita uyu mugore. Ariko umubwira ati ntabwo ushobora gufata umwana ukamuhindura imikati. Davina yatangiye kumukubitisha imiriro. Nyagasani, aba ngaba baza gutabara, baza kuvuga ati ibi bintu turi kubona ni ibiki? Davina we ibyo ntabwo yari abyitayeho, kubera yuko bari banze kumwumva. Yatangiye gukora akazi yari agomba gukora, atangira kumukubita. Nyagasani, aba ngaba bakaza gutabara. Davina akaza gukubita uyu mugore. Ukurikire, ese ibi bintu biraza kugenda bite? Gusa uyu mugore kubera ko papa w'uyu mukobwa yari amukunda ndetse ari no guteganya kumugira umugore, ubwo rero yari kuza kumurengera. Barakwereka Davina baje kumwitambika. Nyagasani, baza kumwitambika gatakumye kumukubita imiriro. Uyu mugabo yari gukiza uyu mugore, gusa twebwe uburyo yajemo twabubonye neza cyane. Barakwereka uyu mugore yari no kumutuburira ko yamuteye inda. Nyagasani, gusa Davina ntiyaramworoheye. Nubwo baje kumwitambika, uyu mwana yaje kubagwanirira ishaka. Barakwereka Davina rwose yari ari kumukubita. Uyu mugore atangira gucika intege. Barakwereka Davina yatangiye kumukuramo n'imyenda. Uyu mwana bamufata agasakuza cyane ari kuvuga ati nimundeke. Ukurikire filime witonze. Ubwo uyu mugore yatangiye gukura y'ibibaraga. Davina nawe atangira kumwemeza. Nyagasani, ese ibi bintu biraza kugenda gute? Uriya mugore yari kwikosantara ngo akure y'ibibaraga abakubite. Gusa Davina barakwereka yakomeje kumukubita. Uyu mugore yarakubiswe ku buryo bwose bushoboka. Davina agakomeza akamukubita. Nyagasani, gusa uyu mugore nawe yari yinangiye, ntabwo yari ari gusaba imbabazi cyangwa ngo akore ibyo bari kumutegeka. Gusa uyu mwana Davina yari afite imbaraga zidasanzwe. Ukurikire, yaje gukubita uyu mugore amera nk'umurambo. Barakwereka uyu mugore yakuye y'ibibaraga ahita akubita uyu umugabo nuko nguko yaguye hasi. Nyagasani, uyu mugore nawe arabatangiye. Barakwereka yakuye ibindi bibaraga ngo akubite uriya mukobwa. Davina nawe aza kumwitangira, aza kumwitambikira. Uyu mugore akavuga ati mvira mu nzira maze nkwereke ibintu ngiye kwikorera. Nyagasani, ukurikire filime witonze. Uyu mugore akurayo ibibaraga, Davina nawe aza kumwitambika imbere. Gusa uyu mugore yari yarangije kubona yuko Davina atamushobora.
yari yarangije kubona rwose ko Davina afite imbaraga zidasanzwe. Ubwo barakwereka uyu mugore yakubise uriya mwana imbaraga, nawe ahise atagwa igihumure. Davina arangije nawe ahita amukubita ibindi bibaraga, arangiza kureba papa we yari yarwaye, yaraguye igihumure. Ndetse n'uyu mukobwa Davina akuraho izindi mbaraga, arongera kubita uyu mugore n'uyu mwana barahangana, gusa Davina akaza kumurusha imbaraga, nyagasani akaza kumukubita akikubita hasi. Barakwereka Davina yagumye gukubita uyu mugore nubwo yari afite imbaraga, gusa ntabwo ziri kungana n'iz'uyu mwana, kandi ndakeka namwe muri kubyibonera. Ubwo Davina yarakomeje agukubitira umurozi, nyagasani amuha n'ibyo gupfunyika. Ubwo Davina yaramukubise rwose, rero kubona yuko uyu murozi nta mbaraga yari asigaranye. Davina amaze kumwemeza, arangije arahaguruka aragenda, aza kureba bya bikati. Nyagasani uyu mugore ku kibi ni icyiza, agomba kubafata, ariko mubwira ati ugomba kumufata ibi bikati ukabisubirana, ukaduha umwana wacu ukurikire. Uyu mwana nta kuntu atarari kugira gase gutabara famiye ye. Ubwo uyu mwana yaje guterura ibi bikati, arangije abizanira uyu mugore. Gake gake ukurikire filime witonze. Uyu mwana yaraje abitereka hano mu maguru y'uyu mugore nawe urabona yuko yari yamaze kwemera yuko uyu mwana amurenzeho. No imbaraga zose yaba afite yari yamaze kubona yuko uyu mwana amurenzeho rwose. Ubwo Davina arangije aza kureba abafamiye be, aza gukora kuri papa we, amukozaho umuriro waka, amukozaho imbaraga. Papa we barakwereka yarongeye akanguka ndetse atazi n'ibyamubayeho, atangira kuvuga ati kuki njyamye hano hasi. Davina barakwereka yaje gukora no kuri wa mukuru we. Ukurikire filime witonze. Ubwo papa we yaje kureba, asanga mukuru we nawe arasinziriye. Davina nawe aza kumukoraho, amukozeho nawe ibibaraga bari bamuteye nawe bimuvamo, nawe akanguka atyo afite n'ubwoba. Ukurikire filime witonze. Abangaba batangira kuvuga ati si none ibintu uriya wabikoze. Bundi Davina agaruka ku uyu mugore, arangije aza kumubwira ati gira vuba. Ukurikire filime witonze. Uyu mwana yari yarangije kumufatisha. Ubwo uyu mugore nta kindi kintu yari yakora kubera ko barangije kumwemeza. Yatangiye kumanura ibibaraga bye, yatangiye guhamagara ibibaraga, atangira kwikosantara kugira ngo afate uyu mwana yongera muhindure umuntu. Nako ibi bigati arongera atangira guhamagara ibibaraga, atangira gukora imigenzo yagombaga gukora, atangira guhamagara ibyo yahamagaraga. Nyagasani barakwereka uyu mugore gake nuko nguku yarari kubigenza. Ese uyu mwana araza kugaruka ari muzima? Reka dukurikirane filime twitonze, turaza gusobanukirwa. Barakwereka uyu mugore yagize gutya, ahangaha haratitira. Uyu mugore arakomeza arahamagara. Nyagasani ubwo ngubwo barakwereka ibibaraga byatangiye kuba byinshi, imigati iragenda. Nyagasani uyu mugore niko ari kuwumya guhamagara. Barakwereka ako kanya umwana yahise avamo rwose, kati yahise avamo ari muzima. Uyu mugore ahita acika intege, niko kuryamanga aho hasi. Abangaba baza gutora umwana wabo, ibyo bafataga nkaho ari imikino byavuyemo ukuri kuzuye. Barakwereka Davina yarabakoreye ibitangaza bikomeye cyane, arangije aza no mu nda kugira ngo yereke papa we yuko uyu mugore yamutuburiraga. Nyagasani uyu mugabo yaratangaye, arongera anarumirwa. Ukurikire filime witonze. Ngo barakwereka Davina yaje gushaganyura mu nda y'uyu mugore, arangije reka turebe icyo ari buze gukurayo. Nyagasani papa w'uyu mwana yaje kureba, papa w'aba bana yaje kwitegereza. Davina yakuyeyo ikibaro kinini cyane, aricyo uyu mukobwa yari yarakoresheje ari gutubura kugira ngo bagire ngo atwitiye uyu mugabo. Nyagasani uyu mugabo aravuga ati ndarinzi yuko atwite kubera ko yari yarambwiye
yari yambwiye yuko namuteye inda nyagasani, ariyo mpamvu yakomezaga kuyikoka ahangaha. Uyu mugore bari bamwemeje, bari bamukubise zimukeraho, zimusoneraho, maze papa Davina aravuga ati ibi bintu ntabwo ndi kubyiyumvisha, ati mwana wanjye koko wabibonye ute nyagasani? Yo ibintu dupinga nibyo bintu bivamo ikintu cya nyacyo. Uyu mwana byari byatangiye bari kumupinga, gusa igitangaza cyari gikozwe yari agikoze. Barakwereka uyu mwana yaje gukubita iki kigore, arakibwira ati haguruka nurangiza uvugisha ukuri usobanure. Abangaba bari bumiwe kubera yuko ibyo bari kubona ntabwo byari bisanzwe. Maze uyu mwana Davina aramubwira ati haguruka, maze nurangiza usobanurire dadi. Barakwereka Davina yaje hano ngaha, uyu mugore aramwitegereza. Uyu mugore abona bagiye kumuhata ibibazo byinshi. Barakwereka Davina yakuyeho cya kibaro, atangira kumwereka uyu mugore, atangira kumubwira ati vuga ukuntu ufata baro ukayishyira mu nda, warangiza ukabwira papa yuko utwite. Uyu mugore akavuga ati rwose nimumbabarire. Uyu mugabo nawe abona yuko ibintu biri kubera ahangaha bidasanzwe. Abangaba bose bari bumiwe bitewe n'ibyo Davina yari abakoreye. Ubwo Davina yakomeje guhata uyu murozikazi ibibazo. Nyagasani, ibintu ntabwo byari birangiriye aho ngaho. Davina yaje kumubwira ati gira vuba vuba ubasobanurire. Davina yaje guhagarara ahangaha n'abandi. Ubwo papa Davina aravuga ati ibi bintu ndi kubona nibyo nyagasani. Maze uyu mugore arangije avuga ati icyo utabona ni iki? Ati ukuri kubibona ni uko nguko, kandi nta kindi kintu mfite cyo kurenzaho, ukurikire filime witonze. Maze uyu mugore aravuga ati gusa ndemeye yuko uyu mwana abashije kunshobora, nta wundi muntu wigeze ampangara. Ati gusa uyu mwana we arampangaye. Maze uyu mwana azari kuvuga ati ariko wambonye, ati kuko njyewe ntago nsanzwe. Maze papa we azari kuvuga ati ntabwo nari nzi yuko ibi bintu byagenda gutya nyagasani. Abangaba bose bari barebye bumiwe ndetse bagizemo n'ubwoba. Maze uyu mugabo aravuga ati mbyiza ukuri, ati wageze hano ute nyagasani? Ni gute waje kunyinjirira? Ni gute ibyo bibaraga ubifite warangiza ukaza ngo nkundane nawe nyagasani? Davina yara nta kintu ataramweretse. Barakwereka uyu mugore yaragumye yicara hano, arangije ahita abura nyagasani. Abo ngaba bose bikangamo, yo bose barirukanse bagiramo n'akantu k'ubwoba nyagasani. Uyu mugabo abona yuko bya bintu ari seriye, ndetse n'aba ngaba bose barangije baravuga ati arabuze nyagasani. Mw'abantu mwe, cyane cyane abagabo baje gutereta batazi nabo bagiye gutereta baribo, nimurebereho maze mwigireho n'isomo, ibi bintu bitazababaho. Maze uyu mugabo aravuga ati si none ibi bintu bigenze gute? Icyo tubonye cyo nuko Davina yari abakijije. Barakwereka abangaba bose batangiye gushimira uyu mwana, bari kumubaza ati si none wabibonye ute? Atangira kubasobanurira uburyo uramurozi yinjiyemo, atangira kubabwira uburyo bwose yinjiyemo ari inzoka, ndetse n'agasobanuye kacu tugasoreje ahangaha. Tuzahurire mu gasobanuye kubukurikira. Ndabashimiye mwebwe mwese mwagiye mu ntega amatwi twabanye muri aka gasobanuye k'uyu munsi. Mwari kumwe n'umwari Fabrice, ndabakunda cyane. Ciao ciao.